Bya nyabyo, urashaka ko muzabana ubuziraherezo? Urambiwe guhora uhura n'abantu bakagutakariza umwanya kubera ko mudafite intego zimwe mu buzima? Humura, kubera yuko Umuranga Team ije gukemura iki kibazo. Ni umuryango wagukoreye app izajya ihuriraho abantu bafite intego imwe gusa, ariyo kubaka umuryango. Muri make, niba udafite intego yo kubaka umuryango ndetse no gushaka uwo muzabana ubuziraherezo, iyi ntabwo ari app yawe. Iyi app yacu ifite ibintu by'ingenzi kandi byiza udashobora gusanga ahandi. Ni app izajya igerwaho gusa n'abantu bari mu Rwanda. Buri muntu wese uzajya uza kuyikoresha azajya aba ari vérifié, mu yandi magambo azwi. Ni mu rwego rwo kwirinda aba scammers, abantu bazi ari fake, ndetse n'ibindi byose bishobora kuba koko atari abo bantu. Itsinda ry'Umuranga ricunga neza ID y'umuntu ujeho hamwe n'ifoto iriho kuri buri account, mu kureba neza niba nta kibazo cy'uwaza atari uwa nyawe. Muri make, abantu bose uzasanga ku Muranga ni abantu ba nyabo. Tukwereka abakobwa n'abahungu bashaka gushaka bya nyabyo, atari ugukundana gusa. Aha ngaha kandi umwirondoro wawe kuri twe uguma ari ibanga. Screenshot ntabwo zemewe muri app, ndetse buri foto yose wohereje ivaho cyangwa se ikabura nyuma y'amasaha 24. Mu rwego rwo kukurinda gutakaza amafaranga bitari ngombwa, uba ufite ububasha bwose bwo kumenya uza kureba profile. Ibi bikorwa mu byiciro bitatu. Icyiciro kimwe ni silver, ikindi ni gold, ikindi cyiciro ni platinum. Dore ko ibi byiciro bikora. Ku bagabo, uwishyuye platinum abasha kubona abakobwa n'abagore bose kuri app. Uwishyuye gold abasha kubona profile z'abakoresheje gold na silver. Ni mu gihe umugabo wishyuye silver abasha kubona profile z'abakoresheje silver gusa. Hanyuma ku bagore n'abakobwa, iyo wishyuye platinum bisobanuye yuko ubonwa gusa n'abagabo bahisemo platinum bonyine. Gusa nanone, mu gihe waba ubishaka, wahitamo no kubonwa n'abandi, gusa nyine ni igihe waba ari byo wifuza. Iyo uri umugore wishyuye gold, ituma ubonwa n'abagabo bahisemo platinum ndetse na gold. Hanyuma iyo wishyuye silver, ubonwa n'umugabo wese uri kuri app. Mbega muri make, umugabo wese abasha kukubona. Umuranga App ntabwo iha amahirwe na make abantu bazana agasuzuguro. Umuntu wese ukoresheje amagambo cyangwa se ikindi cyose kitajyanye n'indangagaciro zo kubahana arahagarikwa, akablokwa, ndetse akanaba reported. Ikindi, ku Muranga ushobora guhamagara kuri audio ndetse na video imbere muri app, bidasabye yuko utanga contact zawe cyangwa se imbuga ukoresha. Kubera yuko rero nta account n'imwe y'ubuntu iri ku Muranga, aho buri wese agomba kwishyura, ibi ngibi byerekana uburyo uzaho koko aba azi ikimuzanye. Umuranga App iri vérifié kuri Google. Muri iki gihe, niba ukoresha Android wabasha kuyikoresha, hanyuma ariko niba ukoresha iOS, mu minsi iri imbere tuzaba twamaze kubikora, nawe uzabasha kuyaccessinga kandi mu buryo bwiza. Wa downloadinga app muri link uri buze kuza kubona muri description, hanyuma ubashe guhitamo ndetse no kureba uwo muzabana ubuzima bwawe bwose.